Oya, ntugire ikibazo rwose. Ariko Mutabazi, kubizi ko ndi umuntu w'umugabo rwose, Ayo majwi ushaka ukuntu muyampundagazaho, ubwe n'abaturage bo ngaho mu Mucyamo bose bagira bampaye ayo majwi. Oya, erega ibintu by'ubuyobozi ibi ni ibintu muravukana, ni ibintu biva muri gakondo rwose. Ariko iby'umugore, erega si ubw'umugore, erega abagabo se bapfusha abagore, ubwo ni igisebo sha. Bibaho rwose mu muco nyarwanda, umugabo arapfakara bikagenda. Ntabwo ibyo byatuma ntayobora abaturage. Wumva nawe ra, ubu se ubu Gakwandi ntayobora epfo ngiyo nani mu gasantere? Ubu se Gakwandi arusha iki sha? Sawa, reka nze turavugana. Papa, hari ikintu nshaka kukubaza. Ariko ibibazo byawe bitajya bishira, urasha kumbaza iki, Rusi? Ibibazo byanjye, papa, umaze kwakira ibibazo byanjye bingahe ko? Buri munsi umbwira ngo hari ikintu ushaka kumbaza, uko buri kanya ngo hari ikintu ushaka kumbaza. Uzi ko wabaye nk'umunyeshuri Nkubwire. kubaza umwarimu. Nshaka kukubaza kandi umva umbwize ukuri. Ngaho mbaza rwose. Papa, umbwize ukuri, ntumbeshye, ndagusabye, sibyo? Ngaho mbaza nyine. Papa, maze kuba inkumi bihagije, ntabwo ntegereje kumera amahembe. Nta kintu kidasanzwe nenda kuba nabona kugira ngo wemere ko nakuze. Ku bw'ibyo rero nkeneye kumenya mama wanjye. Nkumva Ruzi, uriya Nyise nde? Sorry, nakwivo. Reka, ntabwo nari ndi hano hafi. Ngewe ntakubeshye, Rusi ndamukunda pe, ariko wongereho ngo ndanamutinya. Ariko si ukumutinya ukundi, nturabizi, hari ukuntu umuntu akunda umuntu, ntukavuga ati: "Se nahera hehe mbimubwira?" Byarangoye pe. Rusi, yewe, uko mubona, mbona ari we mukobwa w'inzozi zanjye. Ivo, ntabwo nakubeshya pe, uko ngiye kuryama mbanza kumutekerezaho, nkabona turi kumwe ahantu heza, turi kwirukanka ahantu heza mu ndabyo, mbese ngahobera, wumva navuye mu byanjye pe. Ntabwo, ariko ngo ntumbaze ngo kumugera imbere ngo mbimubwire, no kumureba mu maso byonyine, sinzi, yewe bizangora cyane. Kandi ubimfashamo si inshuti yawe se? Ariko uri kunseka. Shaka bigasekwa nk'akeza koko. None se tuve kuri ibi rwose, ndabona urukundo rwatumbagiye. Aho ugeze nawe uzajya unyita Rusi noneho, musaza wanjye. Umva, uri mushiki wanjye, ngomba kubikubwira pe. Rusi, ngewe Byaha nawe barasenya, mbona ryikaraga ahangaha. Irihe se? Aha. Irihera? Ntabwo umunsi uriya mukobwa, noneho njya kubona nkabona arimo arikaraga, yashyizemo agasaha, yasokoje agasatsi, yakagize gutya, nkabona aretese waje Uravuga nde se? kukureba. Rusi se? Reka reka. Uriya mukobwa ugukunda, bene wabo na nyina wa Rusi, ntabwo umuzi? Cyava muri ibyo ngibyo, unkunda se ntamukunda, urumva ibyo byava mu ngiye? Nkubwiye Rusi ni wundimo. Nkeneye kumenya mama wanjye. Buri gihe ndakubaza ngo buretse ubanze ukuri, ndakubaza ngo waburetse ngo ubanze ngo ugere gutya, ngo papa, ndarambiwe, ndarambiwe bihagije. Ariko se mwana wanjye, ubu nawe ubwo ibibazo nyine ureka nkwereke, ndebera noneho mbaye nk'umuyobozi, urumva ibyo navugaga. Nkayobora uhereye hariya hepfo kunoza ku mashuri, nkageza hariya mu manga y'umusozi, aho abaturage bose Ako papa, ubu ntabwo uzandindagiza kugeza ryari? Ntiwateranya n'urubyiruko mwirwa mwirukankana bose bakampa amajwi. Uzandindagiza kugeza ryari? Nta myango ntabwo kurindagiza, mwana wawe. Ndimo ndakubaza mama wanjye, ukazana ibyo kuyobora n'urubyiruko. We Ese nyine urabona hari ukuntu ujya uganira n'abakobwa bo mungana, aho mwiganye, aho mwirwa mukina bose, buriya bose uburyo bubaca muti papa gusa nakure kuba umuyobozi koko. Okay, urabikwiriye, ariko mu gihe nanjye namaze Nyine kumenya mama uretse wanjye. gato nyine twumvikane. Aro, ese ni Gasana? Wari ugira ikibazo rwose, Gasana. Njyewe mva nkubwire, njyewe Karinda nimba Ako papa, nta n'umuntu uguhamagaye, urimo kwiyishakira ibintu byawe. Kandi usigaye umenyera mwana we. Nta muntu uguhamagara, urimo Ese urivugisha umva nkubwire, ufite wenyine. ubwenge bwo kubangura telefone ku mutwe ndi kuvugana n'abayobozi? None ntabwo ufite uburenganzira bwo Uyu ntabwo ari kubaza igiti mama tukaba turimo wanjye. turavugana. Ntabwo ufite uburenganzira bwo kubaza mama wawe. Kandi usigaye umbyimba agatuza, nta n'isoni ufite mbese. Ndi iruhande se tumuko? Papa, njye nshaka kumenya mama wanjye. Agenda uza nkumenye mvane iruhande rwanjye. Mama, mama, mama. Mama wanjye nyine. Ubwo umenya amahano yankore nibwagira nk'ubu nk'umuyobozi avuze ko umubyeyi bigenze bite? None se aha ngiye mba mbuze n'icyo mvuga. Urumva umukunda cyane ku buryo usigaye urara unamurota muri mu ndabyo. Cya ibo ese ibintu nkubwiye nabitekerejeho, urumva, kandi icyo impamvu mbikubwiye nshaka nawe ubimfashemo nyine. None se musaza wanjye Duhuze. nkunda cyane, kubizi uriya muryango w'iwabo wari usutuzira, bizagenda gute? Hasi ibintu by'imiryango byo bikuriye n'urukundo, bagiye mureka abantu bakikundana. Rero mbona warakunze urudashoboka. None se uriya musaza waho uko nabonye atuzira, menya n'inzira duciyemo atayicamo, none bihaye Maze ibyo gukunda byambuza iby'umwana. gukundana na Rusi? Njyewe urabizi ko ari inshuti yanjye, sibyo? Nubwo iwabo mbona bazirana n'iwacu, ariko urabizi ko ari inshuti yanjye, sibyo? Rero icyo byasaba byose njye nzagufasha, ndahari nka mushiki wawe. Aya ni ukuri mubimfashemo, nayo ibyo by'amafamiye ibyo bizashakirwa umuti. Nawe ubundi ese njye njya gukundana n'umuntu ntashaka vuba? Aho mbwira nawe rwose, mbwira pe, nuko rero Rusi ndamukunda, yangiyemo, nta wundi mu bitekerezo, wicara ubyumve. Ako se urakomeje? Akomeza wenda biracyangoye kumugera imbere ngo muterete, ariko ni nawe uzanshiremo umunyu, ariko byavamo byose nzakujyana ahantu rwose nkwicaze, ewana niba ari n'agakoko rwose nzemera nihiringe nkagura. Paka noneho wemeye inkoko? Nkumva. Iyo nkoko se ko utayinguriye nka mushiki wawe, ko yongeye kuguteretera? Nyine niwe banza ukore gahunda ye, si inshuti yawe? Reka, ndabona Sinabizi urukundo muganira ibintu. rwatombotse. Sha musaza wanjye, urabizi nta kintu Azajya nakwiba. nicara aho ngaho avuga ati musaza wanjye buriya ari tayari ndi muzima. Aha njye kwiyarurira imyumbati nirire. Ntase urabinyemereye? Simubwiye ko nzagufasha. Wumva se? Ese nawe uranywa igikoma n'umwumbati? Oya, ka gatobe se kashize? Ndabona nayo yakamaze. Agasuzuguro gasigaye akanganye wajya uri ntakimbwa y'urugo. Ntabwo ari mama wanjye se, ndimo ndakubaza. Wakikora ikintu imyaka umaze mutunze ntabwo hakugera, dore mbese ukuntu kaba kameze. Do do do, uri muri rizwa hano. Umva nkubwire ngo ndagira nkumenyeshe ko urumva ubonye kuba uri kumbaza umenya amahano yankoreye akansiga ahangaha. Papa, ibyo yakora byose njye ni mama wanjye. Ufite ibyo muvuga ko njye ni mama wanjye kandi simuzi. Ubu ntagaramye mu mirwi iyo ngiyo muri za kapitale n'undi mugabo wamujyanye kubera ngo afite imodoka yari yaje akangisha hano mu cyaro. Ntabwo yagutanga uruhinja umaze amezi 3 uvutse. Nkagufatira inshyushyu hano hirya kwa Nuza. Kwa Karibwende. Ntabwo ari yakureze intorezwe n'inyana yawe. Ndashaka kumumenya, njye ntabwo nkeneye kumenya ibyo yakoze. Nimba ukeneye kumenya, uzagenda uzenguruke imijyi yose iba mu Rwanda. Uhere Nyanza, uhere Butare, umanuke za Rware hose. Ugende ugere na za Kigali, ngo na za Nyamirambo ajya. Hanyuma uzagenda ubariza nyoko. Ubugira ubwe. Singezwe sinjye nyoko. Sinjye nakureze. Ntabwo nakurikira amashuri. Ntabwo namenye mama wanjye, navutse ku muntu umwe wenyine. Ubu imyaka 23 yose umaze, uvutse nyaraguteye ufite amezi 3. Ubu ngubu yari azi ko ukiriho, arakwibuka. Ese kosa bangoze mukubajije nini? Nikoze n'ubu urimbaje ko urambaza nyoko wigeze umubona. Nyoko ni njyewe. Ni njye nakoheje. Kumenya mama wanjye, mbabarira. Kandi niba utangiye kubyimba, utangiye kumva utangiye kunzamuka hejuru, uzave muri urugo ugende ushaka urugo rwawe, cyangwa ugende utange amatangazo ku maradiyo hose, ugende ubaza nyoko. Arakuzi se, arakwibuka, azi nuko witwa. Papa. Nyoko azi ko witwa. Uzi ko atanakwise n'izina. Nanjye nakwise Rusi. Ari barireza wahaze mpenge mabuno urimo urayatetesa kijumba kirakuyobotse. Papa, basi warekeye aho ngaho, ibyo wambwiye bihagije, nabyumvise. Reka nkubwire rwose rero, mwana wanjye, utangiye kunanira. Utangiye kunanira rwose. Utangiye kunanira pe. Sinkivuga ngo wumve, sinkubwire ijambo rya kigiye ngo nkumve. Urumva? Niba utangiye gukura. Ndakumva, ariko ndashaka mama wanjye nanjye. Ujye umenya ko nta rukuzi, nta uko rutugu. yaba ameze kose ni mama wanjye. Ni mama. Mama wese mugenda mwibuka. Uwo nyoko ntago wenda yaranapfuye. Wenda yaranapfuye mwana we. Uzi ko nta rukundo utuma. Mama, ni ukanshakira mama wanjye kuko. Karakumira mbona ko hano umwana. Nyoko nzamukura hego. Ndabizi. Amezi imyaka 23 adakandagira mu cyaro, nta makuru yemeruka. Urumva? Ubwo nawe nimba ari impuhwe za kibyeyi azakugirira, akamenya ko yasize umwana w'uruhinja. Aho yashakiye arahazi, aho twabanaga arahazi, runo rugo araruzi. Urumva? Nawe azaza gushaka kubona. Njyewe munamenye mushakira hego. Uzongera kumbaza nyoko. Uzatorongera ugende ujye kumwihigira. Nta soni n'ubugome yankoreye. Ubu ntabwo nigoye ntemera nkakurera, ntabwo kukuzanira aho mukasiko kugira ngo atazakwinjira kurwara nk'inda. Urabona inzobe ufite. Ubu ntabwo warakushutse warazanye inkovu, amatama yose yuzuye inshyi z'imirambo. Hatarize na mukasiko rero, niyo mpamvu uri kwishanaguza aha ngaha. Hekeke mama. Mama wawe ni njyewe. Cucu gusa. Nongere kumva uburo aha ngaha. Kubyara icyo ari ibibazo ubu. Rwanda no kuzurura rumaze kuba inkumi, ntabwo washatse igiteza umuryango imbere, urahora uruririza hekeke mama. Tuva ngaho ujye gushaka icyo utera. Numuvuna muheto ngo ndayambaje atinyuke ajye guhagika umutiba mu murima wanjye. Hakuki abantu bina babaye bate? Nzabagire gute? Abaturage bo muri iyi karitsiye babaye. Aka gasuzuguro ndakarambiwe. Ntago nzahora njya gukirana na Karinda, mbona yo gukirana na ndayambaje. Ntago nabishobora. Ntago nzabivamo rwose. Ese ubu tuzabigenza gute? Nuko uzajya kwa mudugudu tukabimubwira, nawe ubundi aba bantu bazana tugirira nabi reka. Se umuntu aratinyuka agafata agahagika inzuki mu murima neza muri cya giti. Hadamaraye rwose nkaho nta kibazo. Urumva atari agasuzuguro. Wenda hari n'ibindi yashizemo ntazi da. Wamenya ari ibikize. Watetse se? Ahubwo naringi. Ye. Arya. None se mwari mwavuganye se ko mubonana? Okay. Nese ntabwo ushonje? Oya ndashonje ariko ndabyikorera nta kibazo. Wegende murebe ahubwo se kumpa amakuru meza nyine. Ibindi ndazi sibihari se? Hari ibijumba byarayemo. Ubwo nyine washyushya agakoma. Oya, nta kibazo, wowe genda urebe Rusi, ubwo nyine nizere ko biri bucemo. Kandi wibuke ibyo nakwemereye, ngende sérieux rwose, nzemera na ya hene ngiye nyigurisha, ariko ugenda ahantu nkwicaza ahantu. Ndabona urukundo rukumereye nabi. Oya, ahubwo ihute udasanga yahinduye gahunda nyine. Neza, ndasa neza. Oya, urasa neza mushiki wanjye, uhora usa neza reka. Uhora usa neza rwose. Ndaberewe? Cyane. Sha musaza wanjye, uzangurira akandi gapira. Oya, byose nzabikora rwose, ntugire ikibazo, sibyo? Sawa. Sharu, njyewe umva nkubwire, sha, amakuru mfite, nutitwara neza nta kintu uzabona. Wowe rero ushaka ibintu byawe, nawe hari igihe mba numva mbitakariza icyizere. Gute se? Nese? Uzi ko afite amafaranga yanahembwe, kandi namubwiye ko agomba kudusohokana, sha. We ngendaga ntabwo nabyanga ko twagenda pe, ariko ikintu cyitwa papa. Uriya Papa. musaza wawe nawe arakabye. Papa, aha. Ese ubundi buravuga yuko impamvu atwanga ubundi ari iyihe? Ibyo se yabikubwiye? Papa aramutse abyumvishije yankuramo umutima, we ntabwo None se muzi. ushatse kumbwira ko tutari bugende? Uzi ko nari nanamusabye ngo dusohokane handi ku kabenzi. Umva nyine mbanza mubwire, kugenda twagenda, ahubwo nabeshya papa wanjye. Nise wamubeshya ko ugiye? Namubwira ko hari ahandi hantu ngiye kujya, wenda se ubu navuga ahera ku buryo ataza kuza kumpamagara ngo ambwire ngo uri he? Aya, uzi ukuntu ampamagara ambwira nabi? Uzi buriya hari nk'umuntu wundi witabye telefone yanjye ukuntu agahinda kamwica? Ariko rero sha, njyewe mba mbona ari no gusaza, mba mbona abasaza bakabya. Iyo umuntu ari gusaza ariyenza, noneho ntabwo uzi iyo aje agasanga ibiryo bitarashya. Hoy. Rero ko acanira amazi turebe ko yabi umva Cyangwa se. abyutse. Umva mbwire, ariko ngewe icyo nakubwira cyo, umva, musaza wanjye araregeye. Umva, yambwiye ati ntabonye Ruzi nta nubwo nagusohokana. Ubu nyine nanjye naje gutanga ubutumwa. Ubu nyine nawe uri ahangaha kubera ushaka ko bagusohokana, ntabwo urakubwira Wowe ukuntu. ngewe se baransohokana? Wowe niba Dore mbese uko kabaye, ariko uba muzima koko, eh? Uba muzima? Iki gikobwa nakubwiye ntawe urabwiye ko ari inziga atagomba kuza muri ubu Rwanda. Oya, hano ugera vaho vaho, gikobwa nakubwiye. Ariko uba muzima ruko, eh? Nakubwiye ngo iki? Uriya mukobwa uko gakwere simushaka mu rugo rwanjye. Gakwere dufitanye inzigo mbi cyane, ku buryo umwana we nzongera kumubona hano mu rugo atambatambana ngo muri inshuti, muri inshuti, muri inshuti mwebwe. Uzi bafite ibibazo afitanye n'uriya muryango, ntabwo uzongera bikubwira inshuro zingahe? Mba nkubwire, ruriya kwa ngo ni Ivona, ndarwanga. Ubu ubwire ko ndwanga n'umuryango wo wose, ko mbanga nzongera kumubona atatamba mu rugo rwanjye ahangaha. Ubwo bushuti bwanyu muzagenda mubukora iyo ngiyeho nabona, kandi ndamuka muhuye nawe muri no mu nzira murimo muraganira ru umaze kubyimba. Papa, wagiye ureka kukuvuga nabi koko? Ubu Ati ngubu nakuvuga ndagenda nabi. mubwira ngo papa wanjye arambwiye ngo arakwanga, ngo arakwanga. Ukiva hano ugisubira hariya agicaye, mbare kabiri, gatatu, kangahe ntongera kubona akubye akabero hariya imbere y'igikoni cyanjye. Ntabwo azagaruka iwawe. Ubu se bagenzwa n'iki? Ubu buriya ni urukundo aba agukunda? Nese papa, wowe nimba ufite ibyo upfa n'iwawe, ntabwo twari twaba inshuti? Ugomba kugendera ku mategeko yanjye. Gakwere turazirana kuva na kera tukiri abana. Namubwiye ko umuryango udashobora kurya imbizi n'uwanjye rwose. Papa, wajya ureka ibyo bintu ko atari byiza koko? Mva mbese ko cyabaye, subira, gira vuba, genda umubwire, genda umubwire ati Wajya- genda umubwire ati avire mu rugo. Noneho nongere bamusange noneho cucu gusa. Allah. Babarira, ndakwinjiza utahe wirukanka, papa wanjye arakubitira hano. Mbabarira. Mbabarira tugende, ibyo nibyo byihorere, turaza kubivugana, sibyo? Mbabarira None ugende. se musaza wanjye mubwire ngo Ivu wambaye ukajyana papa atagakubitira hano. Ibyo musaza wawe, ndaza kuza kukureba naramuka yaryamye, ndamucika nze muvugishe. Mbabarira. None se mubwire ko wabyemeye? Uyu, wagiye batagukubitira Reka hano. ngende. Ngwino mvayo. Wambabarira ukagenda Akora ukamubwira buriya ko bundi kubera iki papa wagutegeka kuriya? Sha, wagiye ibya papa wanjye byihorere, ahubwo wowe mbabarira ugende umubwire tubonane mukabwibwe. Umva, njyewe urumva mukabwibwe twaba tukigiye kurya ka kantu nari nakubwiye. Wowe ni uko ushaka kujya kwirira. None se ubwo njyewe urumva, njyewe erega ntabwo yansohokana njyenyine, ariko iyo ari kumwe na chéri we. Arangurira, si ubyumva? Ari Se kumwe nande? Se Bwanyumvira. Se ari kugutereta. No, ahubwo wowe wamaze kumwemerera, sibyo? Ese ubundi wowe ubundi se musaza wanjye urebye abaye iki? Si mwiza? Si we muntu wese, si we muntu ufite akazi karenze hano muri ino karitsiye y'iwacu? Uzi ko afite inka eshatu n'ingurube enye? Bwanyumvira, ni ukuri kw'Imana. Papa wanjye si ubwo ibyo ngibyo wajya kubimubwira? Papa wanjye si ukeka Mbese ko ashaka papa wawe umugabo ugira ngo ufite izo ngurube? Yanga uriya musaza wanjye kubera iki? Aratwanga, sinzi, wagira ngo ni nk'umudayimoni wo Ibyo ngibyo kutwanga. Tubyiwe twe ntabwo bitureba. Njye nta nubwo nshaka kumenya ko abanga cyangwa iki. Icya mbere ni uko njye nawe turi inshuti, ariko nanone sibyo. Uretse nkubwire. Mba mbona none se ko icyo unyirukanye kuriya nimba kuko Mbese turi bashaka inshuti. gukubita, ushaka gukubitara? Se buriya Umva nyine, mbanze nkubwire. Wowe papa wanjye ujye umenya ko ari we mubyeyi ngira wenyine, sibyo? Nubwo wenda Ariko atakora nawe ibintu arakabya. agakabya, ndabizi ko akabya, ariko ni papa wanjye kandi ni nawe wenyine ngira. Ngomba kumwihanganira nyine, akanyigiraho nk'umusazi ntakunda. Ariko reka nkubwire, mu buryo bwo kubaha papa wanjye no kugira ngo buriya uzi ukuntu yirirwa nabi iyo yamaze kuriya, uzi ukuntu ikintu cyose nkoze aba amenya ngo ndi ikigoryi, ngo nta kintu, nta mumaro mfite aho ngaho. Rusi! Rusi we! Rusi! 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 Hasi umukobwa wagiyemo akagira Imana. He? Ubu ntashoranye na ya shenge kwa Gakwere. Kandi umukobwa amaje kugira akarakaje. Uyu mukobwa amaje kwigira inkunguzi bose. Rusi! We Rusi! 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 Umujiga jipo. Rusi! Rero simba nshaka gukomeza kumbwira ayo magambo. Wowe mbabarira ugende ubipange neza. Ese ro nubwo anyirukanye tuzagumya tuba inshuti? Nese ubwo urumva twakangana koko kubera? Nahise musaza wanjye uzamemera. Noneho umusaza wawe, Mana yanjye, akabaguha amafaranga iyo tumaze gutandukana. Nuko wowe nyine utabyumva. Rega njyewe nifuza ko musaza wanjye nyine yakundana n'inshuti yanjye. Basi noneho reka nkubwire, reka wowe dusezerane, ukore icyo kintu, tubonane mu kabwibwi, tuzagenda ahantu hose hashoboka. Papa wanjye se ubizi ko hari igihe ajya agira gahunda akagenda agatinda akamara nk'amasaha 3? Gusa se twaba twaganiriye, twanabonana na musaza wawe kandi wakishima, sibyo? Rero reka, ntabwo nshaka gukomeza gutera papa wanjye umujinya, sibyo? None se ubwo nyine gusohoka nyine turabiretse? Nyine reka tubyihorere, dukore ibishoboka, tubonane mu kabwibwi, ambwire icyo anshakira birangire, sibyo? Noneho tuzapanga uwundi munsi atujyane aho hantu. Akoru si uzamubwire nabi musaza wanjye nyine, nagusaba ko mukundana uzabyemera. Njye njya mvuga nabi? Hari ubwo wowe nari nakubwira nabi? Ntabwo urambwira nabi, ariko nyine.